그럼 공부는 뭐 지미치 뺐지 후스퍼. 예수님 말씀드렸네 이게 지가 나고 뜨고 아마 바로 왔구나 하려 나고 예리 가난해서 뛰어인다. 아 지면 이제 아버지님 말씀드렸네 이제 지가 나고 그렇죠. 너 말고네. Yego. Imyaka ibiri kidashize. Yego. Ariko ubwo umuntu wenda yavuga ati hari ibitarubahirijwe cyangwa se hari ibitaragenze neza bitumye ujya mu ikipe ya Kiyovu amasezerano atarangiye. Mbo sinabigarukaho cyane, nabigarukaho cyane gusa nk'uko ubibona urabona ko Kiyovu ni ikipe iri kwiyubaka mu buryo bushoboka. Icyo njye narebaga ku ejo hanjye hazaza, ndeba ku muryango wanjye ahanini. Yego. Urebye ninjye mutwe w'umuryango, ibyo bintu byose nkiri umukinnyi ureba kuri kote zose kugira ngo urebe byibuza itazagira kimwe wangiza. Ureba kuri kariyeri, ukareba ku buzima bw'ejo hazaza, byose nk'umuntu ubirebaho noneho ukagira ibyo uhuza. Kime, wasinye amasezerano y'imyaka ibiri mu ikipe ya Kiyovu Sport. Hatambuka byinshi natwe twagiye tubigaruka hano kuri Radio 10 ngera mugenzi wanjye Sidique ndetse n'abandi dukorana bati Kimenyi Yves ashobora kuba yaraciye agahikaga kubitwa miliyoni 16 z'amafaranga y'u Rwanda akahita avuga ati amafaranga sinayatera umugongo nibyo. Ni menshi ni make. Oya amafaranga burya nta mafaranga aba make. Oya ndavuga ayanditswe 16 ni menshi ni make. Yana amafaranga menshi ubyumvishe ni amafaranga menshi. Niyo Kiyovu yagukubise? Ntabwo mbizi rwose ahubwo sinzi, ndaza kwegera abayobozi wabona hari ukuntu dufite ibintu bidasa. Mu by'ukuri ntangaze baguhaye. Mu by'ukuri ni ibanga ry'akazi. Ni ibanga ry'akazi birumvikana bigoye ko benshi mu kinya. Biri mu mategeko agenga kontra. Yego. Ugomba ko ari igihugu agomba kurenga mu byo ugomba gukorera amatanda ku kazi gashyashya baratangiye. Ya uravuga uti sinshaka kugaruka cyane ku byahise ariko umaze gukonfirima ko uri umukinnyi w'ikipe ya Kiyovu Sport. Mbere na mbere nakubaza ni ikihe kintu cyaba cyaragukuruye ugafata icyemezo cyo kwerekeza mu ikipe ya Kiyovu Sport? Havuzwemo nyine ayo mafaranga ko yari menshi, hari projet sportif ya Kiyovu Sport ivuga ko ishaka kuba ikipe ishaka ibikombe, ntabwo tuzi ko ari byo, ariko wowe waganiriye n'abayobozi hari impamvu yatumye ufata ikaramu ugashyira umukono ku masezerano, ni ikihe? Okay, navuga nk'uko wari ubivuze, projet sportif urabona ko ari ekipe iri kwiyubaka kandi iri kwiyubaka mu buryo bwiza. Yego. Navuga ko abayobozi baranganije banezereye kitari kitoya, numva hari haciyemo nka ibyumwe hafi ukwezi cyangwa ukwezi n'igice. Yego. Rero hari igihe ugana n'umuntu kugira ngo wenda wemere neza ko projet ye ariyo nyayo, kuko biterwa n'imyaka umuntu amaze kugezamo, ubona icyiza n'ikibi, kumva umuntu kuruje ari kuguha buri munsi n'imwe ntago aza akayihindura, ukubona ko wenda afite gahunda ukagira ibyo umusaba abikwemeza, ukumva ko nawe yakoje wenda uzayisangamo bitewe na avenir ushaka kugeraho. Nicyo cyatumye ahanini n'ubuyobozi bwanegereye cyane bituma nahereza. Bituma wemera gusinya, ariko bivuga ko cyane n'umutoza Karekezi Olivier Yves ashobora kuba yaragize uruhare nawe mu kugira ngo akwereke ko uje mugakorana hari ikintu kinini bishobora kuba byafasha ikipe ya Kiyovu Sport, nibyo nawe mutoza mwaraganiriye?
Ntekereza ko wenda kocha bitewe wenda na taktika ashaka gukoresha cyangwa n'uburyo arashaka ko yarabonye ko nafitinga muri byabangombwa ko twakorana twaravuganye yego yabigizemo n'uruhare yego ahanini ntago navuga ko ari cyo kinini ariko cyaba biteye ariko wenda yabaye nk'umuranga yabaye umuranga Yeah, kandi umuntu bavuga ko umukobwa wabuze umuranga yaheze yaheze mwanyine yaheze kwanyine so Kimenyi uburi umukinnyi w'ikipe ya Kivu Sport uri n'umuzamu wa mbere w'ikipe y'igihugu birumvikana hari akazi kanini kagutegereje imbere hari ikintu wenda muri kano kanya gato tunagushimira wemeye kuganira na Radio DC na TV 10 kugira ngo ugire icyo uvuga kuko ubanza yari hano bwa mbere hari ushobora kuba ubyemere mu bitangazamakuru Nibwo bwa mbere kubera ko nari maze iminsi kumwe n'umukecuru yego nari nagiye ku mukecuru urumva ntabwo ndi intaka ikindi nigombaga kubanza gutegereza amategeko ya ekipe yego banyemerere ko byibuza nshobora kuba byabaho cyangwa ko aricyo nabivugaho ni muri ubwo buryo so ngira ngo mbere y'uko ugira ikintu ubwira abakunzi ba Kiyovu kuko urumva baragutegereje cyane kugira ngo ugire ubutumwa ubaha ugire n'icyo ubabwira Kiyovu muri imyaka nk'ibiri ishize agihura n'ibibazo ahanini mwizamu ari nayo mpamvu ishobora kuba nari amafaranga aremeye kuya deboroka kugira ngo ibone umuzamu mwiza nkawe ariko hari aho waciye mu ikipe ya Rayon Sport nonaha kumugaragara utangaje ko utakira umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport ni cye kintu wabwira abakunzi ba Rayon Sport bari bakwishimiye cyane ujya kuyizamo nawe ukanavuga uti nishimiye kuza mu ikipe data yakiniye nubwo nigiyemo papa wawe nawe yaje kuyikinamo ariko ni cye kintu wabwira abakunzi ba Rayon Sport nyuma y'amezi umunani amezi hafi icyenda wari uyimazemo munyemerere mvuge kuri Kiyovu Sport yego narikuze nti nitangira ko nari bugaruke inyuma yego nubwo tuvuganye ariko nari ntarabatari neza ku buryo nari ibyo navuga kuri ekipe nari mvuyemo Rayon Sport ubu ngubu ntago nahita ngira mbyishi mbivugaho kuko ndi mushasha muri Kiyovu na amezi icyenda ntabwo yarahagije kuba muri Rayon Sport urumva ibyo ngibyo wenda naba mbyibagiyeho gatoya nka ndi kureba iby'imbere ndi kureba uko ndi nzategura ekipe nzajyamo icyo nzayifasha proje yayo uko yubakitse icyo nzakoramo naho aya mafaranga uri kumbwira ngo ubanza ari Sidiki uri kuyakongorera kabisa Sidiki niwe wabrekinze inkuru ngira ngo Ive niwe wayibrekinze urumva ko nyine abafite byinshi arimo araseka Sidiki ari gusega kuko arashaka kunyicisha abantu bagire ngo kaka yawo ariko nta kibazo tubwire kuri Kiyovu Sport gira ubutumwa w'abakunzi ba Kiyovu mo abakunzi ba Kiyovu Sport nabwira ko uko banyakiriye hari abo bagiye bahindukira amamesaje abagiye bampamagara nta bindi mu muryango wundi nagiyemo kandi ko ari umuryango mugari kandi hamwe n'Imana dufatanyije ndetse n'ubuyobozi buriho ukuntu bameze nzi neza wenda ko hari ibyo nzafasha ikipe nk'uko bambanzane banze nk'ubushobozi nzagerageza mu bushobozi bw'Imana nangira icyo mfasha ikipe Ive uranyumva neza oya nakubonye hano Kicukiro ni nanjye niyo mpamvu nahise nyi breaking acyagiye inkuru ariko wenda njyewe icyo nkubaza uri nimero ya mbere mu kipe y'igihugu burya nimero ya mbere mu kipe y'igihugu gukora transfer ntago aba ari ibintu byoroshye kuguma uri nimero ya mbere muri Kiyovu Sport icyizere abayobozi baguhaye ni ikihe gituma uzaguma muri nimero ya mbere no mu kipe y'igihugu Amavubi icyo cyizere ntabwo mvuga ko gituruka ku bayobozi ahanini icyizere gituruka kuri performance yawe yo mu kibuga kuko muri ekipe nasiyonali ntabwo uhamagarwa n'abayobozi uhamagarwa n'ibyo wakoze na performance werekanye wereka abanyarwanda ndavuga neza ko wenda abo mu bayobozi baramotiva kugira ngo ka kazi kagerweho ugakore neza yaba ibigomba kubaho ariko ahanini nawe hari ikintu ugomba gukora kugira ngo ekipe nasiyonali nyine rwa rwego ruriho inyere usubira inyuma cyane
ekipe muri rusangi agiye ku isoko arajyaho kugeza uyu munsi akarabigaragaza arayandi uyu munsi arimo arabikora bucece marikora bucece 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 twashaka kureba ishusho uyu munsi isoko ryigura rigurisha ry'abakinyiri ihagaze gute ryagaze gute twagerageje agataburo gato